Dukomeje imigani yacu nk'ibisanzwe. Uyu munsi turabagezaho umugani uryoshye cyane, umugani ukunzwe cyane, abantu benshi bakunze, ari umugani wacu wa Bakame n'Ikiyoni. Amapfa yarateye Bakame irasonza, maze yibuka ibyo gusuhuka. Iti mu Kinyaga mpafite mabukwe nahakoye inka zanjye 8. Bakame iragenda. Ibonye inaniwe ijya munsi, ijya mu gicucu munsi y'igiti. Irora hejuru ibona Ikiyoni gitamiye umunopfu umutari. Nkunda gatukura Bakame ikarusha. Iti henga nihendera ubwenge Kiyoni. Amashyo kiyo urakoma neza, noneho si ubwiza urasa nabiki. Bakame ivuze ityo, ikindi kigipfu kiti uburanga mbuhanya ni hoho. Gihera ubwo cyasamura ikinwa umutari uragwa, Bakame irawusama.